Uvugishije ukuri, icyayi kinyweye mu myaka ingahe kuva waba? Cyayi. Igihe cyayi nta munsi nigeze. Urabona ari ubwa mbere nyibonye. Urabona ari kukinywera no kuri moto. Yewe, niko umuceri Ikanka. ushiririye ndeba. Umva icyo. Reba ni n'uyu wabivuze. Ntawacu. Mbona kiri kuvuga. Yewe ngushiririye ndeba. Ah, ushimije. Amazi yahiye. Amazi. Noneho rero Ngo wumve. ni icyayi. Ibintu yakoze. Cyaravuze. Muraseka. Iyi mbwa ngo nyishyiriye papa wayo. Niko cyambwiye. Ngo nyine ngo papa wayo ngo nyine ngo babyaye bombi ngo 12. Imbwa 12 se? Ngo buri wese ngo buri wese ngo nyine barazigabana. Papa wayo nimba yarabwiye ngo kafite zingahe? Papa wayo ni nde se? Papa w'imbwa ze ndamuzi yari afite. Kandi navugaga sikoyi. Ninde? Wowe. Abana uzabyara ukabagabana n'umugore wawe, uzatwara babiri basigarane batanu. Shawude wakatagabanya na nyoko. Asuranga nyina kumva icyo wakintu. Umva ukuntu kino kintu gikoresha imbaraga mu kuzana. Mwiza. Mwiza, ntabwo kano gasukari. Ntabwo ajya avugira hasi. Siko yanutse ngo yambwiye ngo nyoko. Ngo kijya ki? Ngo mama, ngo mama, Daniyeli, navuze sikoyi. Ngo nyoko ari hehe? Namera agatuza irambika mukoro. Ndakubaza ngo amazi yahiye. Mwana uzi ko ngiye kujya mu kazi nkora. Ni ikihe kibazo se kandi? Cyatanje ahubwo no kurya birimo ahubwo. Ibishyimbo byatogose. Waretse se moto nkaba nyiguterereza hano ukayisanga. Ibi bishyimbo naryera uko bihiye. Ntacyo byarya ari uko bihiye. Cyane kubona inyana y'imbwa yaza kubunyiriza uko iri guhomera, kandi ngende kumva igifu mu nda harimo haravuga ngo bateye urakuna amazi yahozemo da. Afashwe n'umusatsi. Uriya musatsi bawogoye. Umuyaga ntiwamusiga wa nimugoroba. Mhm. Ubwenge se wakagira uri umushi. Bizana no kumwirirwa nani Wowe ugiye. ufite Ariko byagufata. Wowe ufite Jya ufata byinshi. Wowe ufite ubwo bwenge wuba wari wakora icyogajuru. Ntabwo nakoze icyoga, ariko nakoze icyogazi. None nakora n'itokoma wa mbwa. Kajya mu muri patina na iyo biri gutukana uhita numva ari byo bimeze nk'aho ari byo. Asemo umuntu. Kanzagore ka kantu noneho ko phone igahagarara idadigadika. Njye nyitera hariya nyirebeshe hirya iriya. Asemo umuntu. Mhm. Yawe. Mama ke waragowe. Rero nyirabuja kibwikuriye. Ariko Makerere ibyana byaramwemeje noneho. Banza bamwe yigiraga yaratuje. Biramutuka Ese ko biramugora. ntarutse unyirukana ubundi ukambuza kugenda byahereye he? Kandi Imana yari yarambwiye ngo Icyayi kiri izuba kirabica. Mico. Ese ishyamba ritwe kirateganya ishyamba. Yewe ushyiramo umunyu. Iyo umuntu ubu nakorera akazi ko mu rugo yaza anyenyeza buri munsi. Yo kongeza buri munsi se. Wajya woza amajerekani, wajya koza amajerekani. Ariko munshakire umuntu ukeneye umukozi. Ubwo utuzi two mu rugo twose uradushoboye? Utuzi two mu rugo twose uratubashije? Ko mu rugo nakabasha baza kuko ibintu byose nakwibwirira. Umeze nka Nawomi. Na njyewe ngukoreye twajya dupfa kunyereza byonyine. Utanyegeje ntacyo agiye. Unyongeje. Ukajya uhora wiruka muri Kigali se. Aho batakogeza hose wagiye utaza ukagenda. Ndetse nakogereza gutya ugasanga kandi bahita ibintu byose ukora umwete naho.